Facebook na TikTok bitwa Gorilla Games Africa, Twitter na Instagram bitwa @GorillaGamesRW, 0788383390 niyo nimero yabo. Ubutumwa bageneye abantu bafite ibyivuzo imyaka 18 kuzamura. Hanyuma kandi abakunzi ba Star Times namwe mwibuke ko ubu ngo bimeze neza kuko Star Times ikomeje kugenda yongera machine kuri boke mwari musanzwe mureba kuko ubu ngo nka basic boke bongereha machine nka Nickelodeon na chaîne ya na chaîne zitandukanye nka ST Novela F Plus ariho zi Magic ariho CNN ndetse n'izindi nyinshi birero kwa bigeraho wishyuye amafaranga 600,000 gusabya abonema y'ukwezi hanyuma kuzo bari bagahazi iyo uburyo bashobora kwiranja ariko butari officiel umuntu atakwirwa garukaho kugabye ko ngo wabudumbarusha imana ashobora kuba yahagurukanye na ekipa oya ari na harwo byose ari na hari bugesera yagiye kureba usanga ibyo nuko mubeshya ketse niba agenda mu ndege ye yihariye ariko ari bugesera umwe akenshi bagomba kugendera hamwe nuko mubeshya rwose ari bugesera wose bamutegereye yihuta akagenda igitaraganya se Nabyo birashoboka kugenda igitaraganye mu gihe match taraba ngo tubone uzaba ari kuri benshi no kubitegereza byo ariko nange nibyo mpamvu nakubwiraga n'uburyo buba bushoboka bwo ko yanagenda ntatoze cyangwa se akagenda gatoza nkuko badirinze wende iby'ubushize bakongera bakadiringa ariko nta statement yerekana ko afite yabonye ibyangombwa byo gutoza ubwo ndavuga statement ya CAF kuko CAF nyine niyigena niyo ivuga iti nibi ibyangombwa byabonetse cyangwa se ngo aperi bya tubwiti CAF yarabanje yarabanje ikiriho CAF yarabanje none ubwo bazabigira bate uko bazabigira nibyo bikiri amayobera bikiri ibanga niyo mpamvu kuri za social media babonye bamwe bavuga ko ari abudu ari Kigali iri bugesera rwose ashobora kuba ari bugesera na match y'ubushize yaratojwe n'umuntu utari Kigali uri nk'irubavu icyo bintu ntabwo bisobanutse uri kuvuga akayitoza sadahari nta kintu waperi yari atangaza ngo turebe ariko ibyo byose birashoboka ariko yewe byaba ari akamara amazi aperi ibagiye gukora kuko muri uru rutonde twabonye n'abatoza bagiye ari ni nta numwe ufite nta numwe ufite icyangombwa kafu yegizije muri aba bose bagiye burya nushaka ari giye umuntu ahengekereza akavuga ati wenda tuvuge no mu buzima busanzwe bubaho azurumva ibintu bya budu bya byavuye horonide urumva no mu buzima busanzwe bibaho umuntu akaba ari umuyobozi ariko wenda nta mpamya bushobozi afite ariko akabinyaryenge agakoresha abagira gute abanyamabanga be niki icyo cyangwa bo bakaba bafite ibyangombwa iyi nkuru turacyayita ganya ko aribyo nabazaga ashobora kugenda ukwe ashobora gutoza ari na a distance se kare agatangwa kuri liste akaba ari we mutoza mukuru w'igipapuro hagakorwa sistemu gicumbi ara gicumbi hagatoza uwungirije nge ni icyo mvuga mutoza mukuru yagize ikibazo icyo cyose cyo nakubwiye se hagatoza uwungirije twangaje umutoza yagize ikibazo icyo cyose nicyo nakubwiye cy'indege cyangwa se ntibyamukundiye kwaza icyo nicyo nakubwiye hagatoza uwungirije bati umutoza mukuru yagize ikibazo hagatoza uwungirije kuko uburya ariko byaba ari akamara amazi nibyo mvuga biramutse ari byo usibye ko umuntu ashaka yavuga ngo aba batoza niba ntawe ufite ibyangombwa wenda umupira kwerekanwa navuze ko bishobora kuzagorana kugira ngo werekanwe ariko se n'abaruvuyangana batayifa bazatubeshya ngo hano umutoza uri kuri bench na adiri atari we kuko nka Bugesera ndabona imaze gutwitinga ko umutoza ba ikipe ya Bugesera FC iramenyesha abakunzi bayo ko amakuru avuga ko umutoza wayo mukuru yagiye gutoza ikipe ya APR FC muri Djibouti atariyo Abudumbarushimana ari kumwe na ikipe ya Bugesera FC mu karere ka Bugesera aho ikipe bari oya amaze no kumwakura uretse niyo twite amaze no kumwakura no mukanya nubwo atampaye detaye ataduhaye detaye ngo ari mu myitozo atavuze byinshi yavuze ati ndahuze ndahugiranye ariko ikigali cyo ari ikigali ntaho yigeza cyane rwose ntabwo wahisha ibintu
ariko n'ibyo narimvuze diste bazayihisha ariko wenda umupira dushobora kutazawu tuzagiraho ureberwa haba muri kafu ariko se n'abaruvuyangana ba taifa bazatubwira bati atiri dore ahantu ibintu bikomerera Leonita dore n'ahantu byavuye ibi bintu nabimenye Edere twari kumwe ejo masaa 11 turimo tubiganiraho na bagenzi bacu ntabwo APR yari yidiringa direct na CAF ni Ferwafa idiringa na CAF ntabwo rero correspondance ushobora guhisha correspondance zakozwe na Ferwafa na CAF ubuziraherezo forever ariko igihari niba CAF yaranabangiye byose niba yarabangiye icyo nakubwiraga uko byagenda kose Adira ramutse yarangiwe ntiyemerewe ntiyemerewe ibyo byo ni ihame ntabwo yemerewe ahubwo ikizakorwa nicyo nazi kuko amabwiriza arahari Adiri nawe yavuze ko afite lisanse A ubwo rero bizaba ari agatangaza lisanse A ntiyemewe bizaba ari agatangaza kumva ko Adira azaba atari kuririya ntebe y'abatoza ku cyumweru ubwo ikipe ya APR izaba iri gukina bakareba uburyo biyeranja kandi nkuko twabivuze APR ifite ubushobozi bwa ribwo bwose bwo kugira umutoza izana efure mu nibyo navugaga yashoboraga no kuvuga iti rero urabizi ko nurwego Marine urabizi ko nurwego rwa APR Marine yagatiye umutoza APR mu gihe sohotse none APR cyangwa se Bugesera ariko kumva ngo APR yagiye gutira ngo Rayon Sport ngo AS Kigali ngo APR bazatiye abatoza Rutsiro na Kandare nibyo nakubwiraga yashoboraga no kuvuga iti rero urwego rwa direction technique ruremewe nibuza dire bagakomeza karya ayo mafaranga nkuko abamudiringiye nyine kugira ngo aze nta byangombwa nyine babishaka ariko bakavuga batereka dushake direct technique ujuje ibisabwa noneho adiri igihe cyo kujya gutoza nikigera hajye hatoza direct technique buryo nabyo byashoboka mu gihe yaba afite ibyo byangombwa lisanse a ya CAF cyangwa se lisanse ya APR UEFA byose biba bishoboka aho kugira ngo ugihora abantu baguha inkwenene rega buryo nabyo nuko APR urumva ubumva ko adira tatoza takuca ku ntebe y'umutoza kandi umutoza mukuru buryo abantu nubwo watsinda cyangwa nubwo wabyagira gute abantu baguha inkwenene ubushize bwo byamenyekanye rwose equipe ya buri minota mike yango ijye mu kibuga ni ibintu basa nkaho bari barahishe cyane aha buri minota mike yango equipe ize kujya mu kibuga gukina na Gor Mahia kuko ibyo twabanje kuvuga ni bya Robertinho byamenyekanye byo rwose mbere ekipe ya Gor Mahia nabimenya ko itazabifite tutazaba iri kumwe na Robertinho kuri bench baramuduhindura azaza ni Kigali ariko kuri APR Football Club biza nyine mu masaha make imbere y'umukino kandi byari abantu banabyibaza kandi buriya hari abantu bari babizi nyine babahishe nibi ngibi byose hari abantu bababizi babihisha nyine baba badashaka kugira icyo bavuga ubwo rero iyi nshuro ubwo nokoza kureba ko biri bugende kuko urumva metode zose zo kwiranja ekipe iri bushobore gukorera irazigerageza irango irebe iki kintu gikira reka tuve kuri iyo APR turategereza igihe kizaduha mukanya turaza no kwakira umutumirwa mugenzi wacu Desire hatunga imana turaganira kuri byinshi amakipe yose muri volleyball amakipe yose yo muri East Africa ari hano muri volleyball ntabwo Burundi bwari buherutse mu marushanwa abera hano mu Rwanda imikino ya kane ya volleyball iri kubera muri Kigali Arena ubwo rero nibyo tuza kurebera hamwe cyane cyane nko kubura wabonye muri Kigali Arena ukabona ba